Ni mu murenge wa Runda akagari ka Gihara umudugudu wa Rukaragata abaturage baturiye iri shuri rya groupe scolaire Rukaragata bavuga ko ngo bahangayikishijwe bikomeye no kuba iki kigo kividura ubwiherero bw'aba banyeshuri imvura yagwa ngo umwanda wose ukamanukira muri aba baturage cyane ko iki kigo ahantu kividurira ngo nta beto iri hejuru ngo biba birangaye. Ibi bintu bibidura rwose byaratubangamiye. Niyo imvura iguye kugira gutyo bigashoka ugasanga birimo kujojoba hano mu nzu. Ubwo rero twebwe twari bityo twabikora. Mbega babibidura hashize iminsi itanu. Ubwo bamaze twagikora tubona ibitaka barimo kurindaga hariya twebwe tukagira ngo ni ikindi gikorwa bagiye kubakorera bukiye twikora ko turi ibidendezi biradendeje. Turabufite cyane binahangayikishije kuko abana barakubagana hariya umwana yakurira nka hariya urabona ko bakatana korotiye. Umwana yagera hari akaba yakwidumburamo ibi ngibi baraje bacukura amatoilette maze kuyacukura abona ko yuzuye vuba barangije bazana turatwobo baracukura muriya nuko musanze bimeze kuri ubundi bari bacukuye barangije bikajya biguhamo hariya mu nzira rero biratubangamiye n'abashobora kuzagwamo hari n'itungo ryo ryaguyemo bagomba kurikura abantu iyo batahaba byari ikibazo gikomeye baba bavuganye ntago mbizi ngo nicyo kibazo kitubangamiye. Ibintu nyine biratubangamiye kubera ko amatoilette aranuka cyane keretse yenda navuga yenda bavuga ngo ni uko yenda baviduye atunukira amasazi nawe ubona ko ni hafi cyane uko byasa kose ariko hano reba hano barabifashe barabiyora babishyira hejuru none imvura igiye kugwa. Aba baturage bakomeza bifuza ko ngo mu gihe iki kigo cyazajya gishaka kuvidura uyu mwanda ngo bazajya bazana imodoka ngo cyangwa se bagacukura icyobo kinini ngo ubundi bakagitaba ngo akaba ariho bazajya bavidurira ngo uko bitagenze gutya ngo hano hazakomeza kugenda hagaragara indwara zitari nke ziterwa n'uyu mwanda wo muri zino tuwarete. Turifuza yuko ubuyobozi bwakoresha ubundi buryo ki ukuntu nka biriya bintu bavidura bakajya bavidura wenda bafite nk'imodoka ibipakira ibijyana ahandi ariko ntibikomeze kuba hariya kuko byahekura abantu noneho bagashyiramo amatiyo imyobo yindi bakayicukura ino hasi noneho bakajya bavidurira byoherezayo bazabividura wenda bakazayivudurira iyo hasi. BTN TV yavugishije uyu Aloyizi Mukarubayiza umuyobozi w'uru rwunge rw'amashuri rwa Rukaragata atubwira ko ngo iki kibazo muri iki gitondo ngo babashije ngo kuba bagikemura nyamara umunyamakuru wa BTN TV yageze muri aka gace ku isaha y'isaa tanu z'amanywa ahava ku isaha y'isaa kumi iki kibazo cy'uyu mwanda ugomeje kugaragara hejuru n'ubundi kitarakemuka byumvikana neza ko umuyobozi yabeshye itangazamakuru. Ariko mu gitondo byanari nahavuye nabihaye umurongo babigutse mu bwatsi bwo gushyiraho tukahafunga byanakemutse kandi nta n'ubwo ni ubwa mbere twari tubituye ubu ngubu byakemutse rwose. BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Runda inshuro zose twamuhamagaye ntabwo yigeze yitaba telefone yacu ubutumwa bugufi twamwoherereje nabwo ntabwo yigeze abusubiza. Aba baturage batuye munsi y'iki kigo bavuga ko mu gihe bafata amafunguro cyangwa se baba bakora indi mirimo igiye itandukanye amasazi abava muri uyu mwanda ubutemba ngo imbere y'ingo zabo ngo zikabasanga mu nzu ngo yewe ngo waba uri no kurya ngo isazi ikaba yaza ikagukora ku munwa. Ibyo bavuga ko ibi ngibi niba ntagikozwe ngo ubu buyobozi bube bwatabara aba baturage mu maguru mashya ngo iki kibazo gikomeza kugenda gifata indi ntera ngo cyane ko bafite n'abana batoya bakunda kugenda bakinira hafi y'ibi byobo birimo uyu mwanda kandi birangaye ndetse ngo n'amatungo yabo ngo amwe n'amwe agenda agwa muri ibi byobo. Ngendi Shahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda. Ikibazo cy'uburwayi bugomeje kugenda bwibasira ingingo ni bumwe mu burwayi bukomeje kugenda bufata indi ntera bwibasira abato n'abakuru. Urugero ni nk'urw'uyu muturage uvuga ko iyi ndwara yaje kuyirwara gusa nabashe kuba yayisobanukirwa kugeza ubu ngubu iyi ndwara ngo ikaba imugeza habi. Hari uburwayi nari mfite mu mubiri ariko ntari nsanzwe nzi nagendaga numva ndushaho kumugara ingingo ariko ntazi ikibazo cy'uburwayi mfite njya kwa muganga bankorera ibizamini byose banyuza mu byuma babona ikibazo cy'ubwo burwayi hanyuma baramvura bankorera operasiyo nyine ariko hasigara yeterega icyo kibazo nyine barayimvuye yari indwara ifata imitsi y'ubwonko.
Ibi kandi byemezwa na bamwe mu baturage bagerageje kuba basukwisuzumisha ingingo zabo ngo barebe uko bahagaze. Bose uko ari babiri bavuga ko nyuma yo kwisuzumisha basanzwe nabo ingingo zabo ngo zaratangiye kugenda ngo zangirika ngo gusa ibuye ryagaragaye riba ritakisha isuka. Ngewe nari mfite ikibazo cy'umugongo. Baransobanuriye bankorera physique twa exercise dutoya numva ingingo zimwe na zimwe hama mugongo handyaga. Aransobanuriye ambyira uburyo ki najya kuri centre de santé nkaka transferring nkajya ku bitaro bindi bakancisha mu cyuma bakandebera uko umugongo wanjye umeze. Hano mvuye kwipimisha indwara zo mu ngingo ahantu hose nyine badupimye kujya bari ikibazo ufite kakubaza ubabara ko de siporo twato na hato nge cyose nari mfite nuko nari mfite imitsi yo muhano ndambwiye ati ngiye nta kibazo wajya gukora siporo yongeye kugira ngo bigakire kugenda ukora physique bigenda bikira bikira. Iteni TV yifuje kumenya icyo association ishinzwe ubugororangingo mu Rwanda ivuga kuri iki kibazo. Bwana Nuhu Asumani ni vice perezida w'iyi association wayatangarije BTN TV ko ikibazo bagomeza kugenda bagira ari kimyumvire ibiri mu baturage bumva ko ikibazo cy'ingingo zigenda zangirika gake gake nta kibazo kugeza aho rimwe na rimwe ndetse bajya no kwa muganga bakababwira ko batakibashije gukira. Ariko kugeza n'ubu ngubu hari abatarabisobanukirwa nk'uko twagiye tubibona n'ubu ngubu abagenda baza batugana ahangaha batarasobanukirwa neza physiotherapy bakomeza kuyitiranya na massage cyangwa se za reflexology kandi atari byo nibyo turi kugenda dusobanura. Abaturage benshi ntibarabimenya nibaramenya ko ibibazo bafite byaba by'umugongo byaba by'ijosi byaba by'imvune zigiye zitandukanye ko cyangwa se abagira ibibazo bya paralizi zigiye zitandukanye bakwihutira kugera kuri physiotherapy kurusha uko bajya mu ma service agiye atandukanye kenshi tubona atabafasha. Noneho hazamo nuko habayeho ishuri muri kaminuza y'u Rwanda ubu ngubu rihari ryigisha physiotherapy kugeza ubu ngubu rikaba rimaze gusohora abagera kuri 400 bare bakora hirya no hino mu gihugu yaba muri mu bigo byigenga cyangwa se bya leta hose barahari mu bitaro bitandukanye. Twaba dufite n'abarenga 10 bafite impamyabushobozi ya PhD bikaba rero ari byiza cyane hari ibintu byo kwishimira ko kugeza ubu ngubu physiotherapy imaze gutera imbere. Aba baturage bagaragaje iby'iki kibazo mu gihe hizihizwaga umunsi mpuzamahanga w'ubugororangingo. Nyamara ubu bugororangingo bwatangiye mu 1964 bwumvikana ko hashize igihe kinini gihe kigaragara abaturage batarasobanukirwa n'ubu burwayi bisaba ko ababishinzwe bagakwiye gukora ubukangurambaga kugira ngo uyu mubare ukomeza kugenda uzamuka ube wagabanuka. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Jeremy Iradukunda mu mujyi wa Kigali. Bamwe mu babyeyi bavuga ko bahangayikishijwe no kuba abana babo batakibumvira bityo rero bakavuga ko ngo biterwa n'uko iterambere ryiyongereye kandi akenshi usanga baranize amashuri menshi bagasuzugura ngo ababyeyi babo kubera ko wenda baba batarigeze banagera mu ishuri ibyo ababyeyi babo bavuga ko bitari bikwiye. Bibaho uretse wenda nkatwe tuba mu mijyi ariko nko mu byaro tufite imiryango abana koko ntabwo bacyumvira ababyeyi nubwo natwe twakoze atari ukuba ngo ni byari ijana ku ijana ariko nibura umubyeyi yarakubwira agati jya kuzana ukaza no kwibaza uti ndi burare he ntazana n'ayo maso umwana rero w'ikigero arakubwira ati ndajya muri geto tuvuye ku ishuri n'abandi basore n'urundi rubyiruko twanganaga icyo gihe ariko ukaza kwibaza uti niba nta inka nta cyarerezi ifite ndi burare he. Ibyo rero biterwa ni n'abo bagendana naho hariya bahigira ingeso mbi. Biterwa n'abana batumvira ababyeyi abana b'iki gihe ntabwo bumva babwira ntakumve mbese akakubaza kureba kumva yuko nta kintu ushobora kuvuga imbere ye umwana iyo yakunane aba yakunane. Aba babyeyi bavuga ko ngo agasuzuguro k'abana babo ngo gakomeje kugenda gafata indi ntera bakomeza bavuga igitera kuba aba bana babo ngo basuzugura.
ariko ndanabonye rimwe na rimwe guhana umwana ari ngombwa ariko kera ubundi twebwe twakubitwaga n'umuhisi n'umugenzi umuturanyi yabonaga gukosa akagucyaha akabwo ntabwo guhana by'umuco ntabwo bikiriho abana nabura bahana ejo kongera ntakaza rya zitura ababyeyi yitwara uko ashaka ubusanzwe mu muco nyarwanda bizi neza ko ahambere ngo abana bubahaga ababyeyi ariko ubu ngungo batakibikoza ngo cyane ko ngo niyo umutonganyije atafata umwanzuro ngo akajya kwikodeshereza inzu ye ibizwi nka ghetto ngo bityo rero umwana n'umubyeyi ngo bagaheraho ngaho batandukana ngo ndetse hakaba hashira igihe kinini ngo umubyeyi yaraburanye n'umwana we ijya bavuga ko abana nibadakomeza kugenda bigishwa ibingibi bizafata indi ntera ngo kandi ikindi kibitera ngo nuko guhana umwana kuri iki gihe ngo hari igihe umuhana ngo ukaba wakurikiranwa n'inzego bwite za leta uvuga ko wamuhannye ngo birengeje urugero ngo bityo rero ibingibi byose bigomba gushishozwa kugira ngo abana bataye umuco ndetse n'ababagenda babyiruka ngo bose bakure bazi indangagaciro z'umunyarwanda wa nyawe koko Njandi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.